Ariko Bize bitera. Nawe ari kugira idigaro we. Kugira ngo umuntu ubu ngubu kuwa mbere naja, kuwa kabiri nza, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, nkufatishije kuwa gatandatu. Ega man, Ese. ega jya umenya ngo hano i Kigali umuntu aba akora akazi kose kugira ngo abone uko yabaho. Wigize inzererezi, wigize imbumbe, ariko ntari ibyo. Reka nkubaze cya kintu Nzashevana. Umbwira ngo wakofotse ka kana. Ngeze ngo ibintu si byiza wa mwana, urumva nk'ubu yarakeye, urumva Umwe waturutse mu nsigaye afite ntara. ibisuko bigera aha ngaha ku kibuno. Bimeze bite se ubu ngubu? Noneho uriya mwana ibintu tubirimo neza, nsigaye njye iwabo, urumva kama karibu nkicara tukaganira, ariko noneho ejo bundi sha nasanze wambaye Mama wafana? Mukuru we. Mukuru wa burya avana aba kwa mukuru we. Mukuru we uriya. Najyaga ngira ngo ni iwabo, ntabwo napfa. Sha nasanga wa mudamu yaradufashe tukaganira, siko nashirise. Bigenda bite se? Umva yaranyishe. Hanyuma se uza kumukizwa n'iki? Amahirwe nagize yohereje uriya mukobwa kujya mu gikari, urumva arahanuka ngo ndimbwa. Uri umuntu w'umugabo. Reka Uramutse nkubwire- muzimbwa, urumva? Reka nkugire inama ya kigabo rwose, dutumure ingegera. Aya aha. Dutumure uruzingo, dukure umwanda mu nzira. Oya, None ceceka se ceceka. Oya. None se kuko ivangira mu buzima Yewe njyewe rero nibyo njyewe mu bikoroheye. rukundo rwanjye Oya. ntabwo naba umwicanyi wapi. Aya yo nama yose nayemera. None ubwo? Ubwo nyine nzakundana nawe ko Imana yamuje nawe, n'ubundi niba ari uwanjye tuzakomezanya. None se n'ubundi uzajya ucaha akwitambika nugira Byihorere, none se byihorere. uri ikinyabiziga se ziriya zikaba ari feruje ntabizi? Njyewe mu rukundo rwanjye ntabwo ndi umwicanyi. Rwose njye nawe ndimo nkugira inama ya kigabo, wagakwiye gutumura umuntu akakugira mu buzima mana. Ntabwo ndabona bampamagaye, urumva none turahorana turi buze kubisubira. Ariko sha ntaribi. Ntaribi. Ubundi amakuru nari nkeneye. Chérie, ça va? Oui, ça va, chérie. Umeze neza? Yameze neza. Merci nyinshi. Umva chérie, mfite umunsi. Phone yawe? Ni fore. Wafura imyenda. Watsinzwe nanone. Ah, Ok, namanitse mbwira. Kukubwira ariko urampemba. Sori bumembe? Urampemba iki imbere ya byose? Uretse ibyo kumenya cyiza. Bombo y'agati. Ah, rero ntabwo mbyemera. Kandi ndi umunyarwanda. Ah, uretse ujya kungurira shokora. Nagiye muganga ambwira ndatwite. Uretse. Yes. Ubeshye? Yes. Uvuze? Ngaho. Are you sure? Yes, I'm sure. So nice. Wow. Ah, chérie, ntaribagirwa. Tumaze neza ka Washington Junior. Ah, ya no, chérie, uretse. Nshaka gusaba akantu kamwe. Sibyo? Hari umushuti wanjye witwa Soso twiganaga. Amaze iminsi inaha muri Kigali. Nshaka kuza kumusura nyine akamara iminsi mike nk'inaha. Si ubyemera akazana. We. Shashira ikintu. Ni wanyu. Ni umushuti wanjye nyine twiganaga, tuvuga ngo ni umushuti wanjye twakuranye. Byemere, yitwa Soso. Aza hasi nyine mu. Ikibazo ntabwo kubyemera. Gusura amara iminsi 3, 4. Nijya bimusakaza gusura nari mukuru. Okay. Shati. Nta kibazo. Oh wow. Thank you so much. Mwah. Wakoze kubyemera. Icyumba cye cyateguye? Yanabwiye Beatrice nasoza akazi abitegura. Ubwo nyine Azicishamo amaso. Shira naze ejo uzaburetse kujya ku kazi uzunganiriza, sibyo? Ntabwo abashuti banyu ntabwo bari bakunda gukunda udahari. Nganyemerera, sibyo? Uzagutekera iki se ngo njye n'umushyitsi? Nzabatekera iki? Mfashe nawe rero ushaka tuzateka iki? Agakoko. Aho. Ikibazo. Tugere. Okay, thank you. Chéri, reka rero njye kubwira Beatrice ibyo ateka saa sita. Okay. Ashaka isosi? Sosi? Ashaka ibiryo bikumbagaye. Oh, okay, nta kibazo. Serious? Thank you, I love you. I love you too. Sawa sawa ntarebe nanjye nari gushakisha umukobwa twabuze mushiki wanjye. Mushiki wawe? Bita Beatrice. Uturutse mu cyaro uje gushakisha Beatrice? Beatrice asasate. Ni umukobwa mwiza cyane imibiri yombi. Se wa mwana we, noneho uranyumeye ngo ni umukobwa mwiza. Mbese abakobwa rero muri uyu mujyi wa Kigali beza ni benshi. Imibiri yombi, ibikara, inzobe, bose urebye ni beza. Kumbwira rero ngo Beatrice umukobwa mwiza ntabwo napfa kumumenya. Iwe rero umubonye wamwibwira nawe ukuntu. Ko muzira waba umuziho. Oya ntabwo none se umbwiye Beatrice nawe ba Beatrice ni benshi ntabwo napfa kumumenya. Kandi ukomeza aho gutanyerera. Karibu. Sasa. Chéri. Wa mushyitsi yaje. Sasa chéri. Meze neza? Okay, chéri. Uyu mushyitsi wanjye nakubwiraga yitwa Soso. Soso, uyu ni chéri wanjye. Yagiye asaba atabizi. Ako nifuje Eh, no mbwira sasa. Soso? Oui. How are you? Fine. Welcome home. Thank you. Chéri, reka nyine mujyane kuruhuka dore ku kizuba. Genda umwereka icyumba cye ntabiteguye. Soso, ngwino mwereka aho muri. Neza. Sha, cyambere na mbere manze kugushimira kubwitangira wagize nakwiye tuze duhure wabikoze ndabigushimiye. Sha, wabizi ko cyagiye naje murana ntibigenda neza. Nabonye nura mabuja wawe udashaka ko yaramenye cyagiye turi kumwe birambona arahindutse biramurakaza. Gwateye. Sha nyine ntabwo naguhamagaye aha ngaha nshaka kugira ngenda gukunda by'ukuri. Gusa nkunda ibijyanye n'iki? Ushaka kuvuga ko utazi urukundo ungana nawe? Yaturutse kure. Sha, ndabyashoboka ariko njyewe nshaka gukunda urukundo rwo kubana nawe nkazasazana nawe rwo kumukunda. Nyuma se Vanura mwibagiwe. Vanasi ko nazi yagiye urumva njye ntakunda abantu nareba. Bishatse kuvuga ngo nanjye nigendera suzahita unyanga. Oya. Ntabwo nakwanga buriya uravana ko mureba. Ntabwo nigeze mukunda, twakundaga nyine urukundo rusanzwe rw'inshuti bisanzwe. Sibyo? Ariko wanyikubona nahise numva umutima wanjye utangiye guteramo urukundo. Ntacyo nyine, reka ngende nzabitekerezo nzakubwira. Uzaba ugeze neza, nizere ko ari kuzamo igisubizo kizima. Nitegereza nzabitekerezaho nkubwire. Sawa, ntacyo mbashimiye. Reka nigendere rero batanadusanga n'aha ngaha. Sha narebi urakoze kabisa. Yego urakoze. Uzi yuko nawe burya noneho imigendere yawe isigaye yikemanga. Mbese ubu uzigena gutegerereje we hano? Icyiza ko ngufitiye inkuru ahubwo wowe ahubwo uranyishyura. Mbese tuvuga ibyo byanzanye nyine. Umva rero mututsi, uzi ko wa mugore yemeye none ko diri tuzikina. Icara umbwire. Ubundi urumva izi nizo nkuru mbagira ngo ugezemo hanyuma se byagenze bite? Bemeye guhana divorce. Barangiza ukazampereza miliyoni 4. Akira. Komera. Miliyoni 4? 4 zose. Umva rero umva kandi azatasinyira sheke nta bintu byinshi. Yo reka ubwire. Nari mbizi neza ko njye nawe tuzakira. Oye bro ngenda nanjye ndakwemera. Noneho umva nkubwire noneho akantu gato ngiye kukwisabira. Ugomba kumenya ubwenge. Ora ntanga ari izavamo. Njye nakubwiye ngo ibintu napanze byose njyewe urumva njye ndi mapanzi, njye nta kintu njya gukora njye natagipanze. Nihazamo izaza ziturutse. Nanga ari izaza murumva ukuntu bizagenda wowe. Reka nguhe plan zose urumva wowe uzagenda muri sanzwe. Umugore nakwakiriye kandi mwabivuganye. Dore kitazakujana uko wabivuganye n'umugore. Uzagenda nurangiza kwakire agusiga kuko mwana bipanze n'umugore agusiga mu nzu. Noneho ugenda ureshyarishya umugabo muryamana. Njye uzatukora kuri telefone uzabanza uhamagara umugore. Nuhamagara umugore igihe abafasha ari kwisaza nanjye mite magera mvugane mushiki wanjye mumuteye inda, mushiki wanjye mumwanduje sida, mushiki wanjye muramwangaje, tugiye kubarega muri leta. Uri kumva neza? Noneho igihe bazaba barimo barajijinganya nzahita mfata kuri telefone mvuga ati reka mvugane na afande tuzanye noneho azabatware. Ako kanya bazahita basinya iranzu ko ibaye yacu kugira ngo tubabarire kuko twatu tujya kubateza ribu. Bati furu umukoko miliyoni 20 hariya. Urumva? Nta handi tuzahita tujya ni Dubai. Nibyo nibyo ahubwo uvuga ngo twagiye. Umva twagakoze ahubwo byabaye. Hari ikibazo kindi gihari? Umva nta kibazo ahubwo muri iki cyumweru nta n'umwe nzarindira ko gishira. Mwihutisha n'ubundi babiri. Soso nimba unyubaha ukaba unkunda. Urabizi witwa njyewe usigaranye njyewe wenyine nta kugira ngo musuzugure. Shaka ujye ujya na kiriya kigabo furu umukoko miliyoni 20 azitereka ku meza twiyambukira. Wewe gahunda nuko bimeze numva reka twige tugende bari abantu tubakurura ubiri. So umugore ushaka kwisenyera se bajya bavuga ngo usenyerwe umutiza umuhoro. Umutiza umuhoro. Reka tumutize imihoro ibiri ahubwo. Tugenda ahubwo. Tugenda hatagira umuntu dusanga.